Aya ndiye mutse ndiye mutse wese na kaza. Ya kaza garuka. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze abakunzi ba Power TV Show muri rusange. Dukomeje kubashimira kuntu mukomeje kudukurikirana impande zose, yaba kuri Instagram yacu Power TV Show 1-2 ndetse no kuri YouTube. Mukomeza kudukurikirana buri munsi iyo dushizeho ikiganiro. Ntimubura gutera comment, like, share nazo murazikora, kuko tubona abantu benshi bagenda badukurikirana buri munsi. Uyu munsi twongeye kubereka mu nkambi ya Gihembe hano muri Kuriani Quartier ya mbere. Nari mpagaze mu quartier ya 7 mfata quartier ya mbere, bamaze kuvanamwo amazu make mu cyumweru gishize. Noneho uyu munsi nashatse kubereka kuntu noneho batwaye, noneho abandi bari basigaye muri iyo quartier ya mbere, noneho kuntu hasigaye hameze. Ah, naharebye ngira gahinda cyane, kuko n'ahantu hari hari amazu menshi, nakundaga kuhanyura kubona hari inzira. N'uyu munsi natekereje kugira ngo mpanyure ndebe ukuntu byifashe, ndebe ukuntu hameze, bitewe n'ukuntu abantu bari bamaze kubajyana bose. Ndavuga ati reka amatemberere ndebe ukuntu yifashe. Nahatambutse ngira gahinda, nahatambutse mbona amazu ahagaze arimo, n'amazu adafite amabati n'ubundi afite gahunda yo gusenywa, n'andi bari kuyasenya. Muri kubabona abantu bari gusenya, mbese muri make wahita nk'ubutayu. Mu minsi iri imbere bayajya bavuga ngo ka gace ko mu nkambi kagizwe n'ubutayu, kuko ni ahantu hanini, amazu yose bayasenye, ni ahantu hanini cyane. Karitiye ya mbere ubushize hagiye karitiye ya 8, ya 11, ya 6 ndetse n'iya mbere yose ibashije kugenda. Usibye hasigaye n'imidugudu nkekani nk'ibiri isigaye muri karitiye ya mbere, ariko nk'uko biri kuvugwa ni umunsi wa nyuma bajyanye abantu. Ariko ngo abandi bazabagira amazu afite ikibazo, nk'uko waba ufite nk'inzu igasenyuka ukuntu, n'ubundi barakujyana. Kuko no kuri uyu munsi abantu bagiye harimo bo mu makaritiye atandukanye, nubwo abenshi ari abo muri karitiye ya mbere, harimo nk'abo mu karitiye ya 9 bagize amazu afite ibyo bibazo, n'ubundi bakajya kubivuga ko inzu zabo wenda zasenyutse, aho kugira ngo bamuhereze ibyo gusimbura n'ubundi cyangwa ibiti byo kubaka, bagahita bamushyira ku rutonde rw'abazajya imahama. Aha hose muri kureba ni karitiye ya mbere. Ku bantu bahazi wenda sinzi nimba wapfa no kuhamenya, bitewe n'ukuntu hahindutse cyane. Nanjye nahageze nibaza nimba ari hahantu nari nzi birancanga, kuko neza ntabwo wapfa kumenya ukuntu amazu yari apanze, yose bari tuyibashyira hasi. Wagira ni ahantu bahinze, mbese wagira ni ahantu bari guhinga, kubona ntabwo wamenya ko hari amazu yahigeze. Nawe bari mu mpande sinzi wenda hari gahunda yo kuzabajyana, ntabwo turamenya amakuru neza. Gusa amakuru dufite ni uko ukuntu biri kuvugwa bajyanye inshuro ya nyuma. Usibye abantu wenda bagiye kuzabagira nk'inzu yawe ikagira ikibazo bakakujyana, ntabwo itagize ikibazo bashobora kutakujyana, sinzi. Ntabwo tubifiteho amakuru menshi, gusa tuzakomeza kubashakira. Gusa dukomeje no gushimira abantu badukurikirana muri rusange, bakurikirana ibiganiro byacu, kuko natwe dukora uko dushoboye kugira tubagezeho amakuru ya hano iwacu, tubagezeho abanyempano batandukanye, kugira ngo dukomeze kwidagadura n'umundi tureba impano z'iwacu. Muri make no kugira ngo turebe impano z'iwacu, turebe ibintu bibera iwacu. Ni Power TV Show, n'ubundi nicyo twaziye no kugira tubakorere cyangwa se tubereke impano zitandukanye, ntabwo ari iz'iwacu gusa, tugerageza no kugera ahandi tukareba ukuntu byifashe hanze y'inkambi. Ariko cyane cyane twibanda hano mu nkambi, kuko naneho dukorera, n'ubundi niho mu rugo. Yes, wowe utari wakora subscribe, ndakubwira ngo udushyigikire, ukoze subscribe kugira dukomeze kwegera imbere, kandi udufashe no gukora share kugira ngo n'abandi batari wowe babone ibyo byiza nawe ntubyiharire. Ndakeka ibintu tubagezaho aba ari byiza cyane. Uyu munsi hagiye imodoka 12 zinyana abantu mahama bari basigaye, mukanya mugiye kuzibona nazo ukuntu zari ziri gutwara abantu. Murakoze, mukomeze mukore subscribe. Ciao.
yagiye se abacitse man bese gasoze kiwacu aramakunda ku zagaruka ryari bese aya ndimutse bese ntago nzaga zagaruka ntano kuza kudusura najya mpagera ngarira man zagaruka hare ntano kuza kudusura uzakumbura iki ndu uzakumbura I'm not going to be able to do it. Ese uzagara kugukometiye cyangwa birarangi. Rwego birarangi ariyo bamaze kujyana bangahe. Bage mama, bo muri rwego. Bage mvuye. Mvuye mu. Mu kipu vuye mu. Urashaze. Shanga dusezere basi. Ah, ese. Na bakunda gakenye wowe. Na kamera marije na pere. Yes, dukomeje kubashimira abakurikiye Power TV show nko kumubibona hano imodoka ziri kwerekeza amahama zivuye ku gasozi ka Gihembe ni ku nshuro ya nyuma nkuko biri gukomeza kugenda bivugwa ko ari ku nshuro ya nyuma abantu bari kwerekeza amahama sibye abari kugenda bagira inzu zifite ibibazo nibo bari kujya bajyana imahama bafite inzu zifite ibibazo bitandukanye nkuko imvura iguye igasenya nk'ibintu nk'inzu ikagera ikibazo gatano guhita bakujyana imahama modoka zindi zisigaye nyuma ziracyaza ku nshuro ya nyuma gihembe asigaye amazu make cyane amakarita agera murane amaze kugenda ubona uyu munsi agiye karitsiye ya mbere ni iri kugenda izindi zagiye zigerayo izindi karitsiye zagezeyo uyu ni umunsi wa nyuma wo gutwara abantu imahama nimba bafite inzu zifite ikibazo bazajya bagaruka kubatwara bonyine ntabwo mbizi ariko tuzajya dukomeza tubakurikiranira ukuntu byifashe komeza ukore subscribe kuri Power TV show dukurikirane kuri subscribe abantu ari kugenda bansezera nkumva neza amarira ari kumanuka ariko n'ubundi biba bigomba kuba mu buzima kugira ngo umuntu mwakuranye agire gutya agusige yes murazibona imodoka zirakomeje kwerekera zerekeza amahama abantu ba nyuma bakomeje kubatwara biteye agahinda ariko n'ubundi si turiho mugira aho muvana mwagira aho mujyana n'ubundi igihe kikanagera mugatandukana. Imodoka bari nyinshi cyane ndakeka izigiye uyu munsi ntago ziri munsi y'imodoka icumi reka ntago ziri munsi y'icumi kuko bari baje gutwara bake bari basigaye muri karitsiye ya mbere nibo bari baje gutwara abandi bari babatwaye n'ubundi bamaze gutwara amakaritsiye ane mu makaritsiye 12 yari ari mu nkambi ya Gihembe abona ngaho bari kugenda bagenda baherekejwe n'ubundi na HCR na ambulance n'izindi modoka za polisi yes hariya murebe kariya gasozi murebe kariya Gihembe Breast Hill yes ndakeka imodoka zishizeyo zirarangiye gusa dukomeje kubashimira abakurikiye Power TV show abakomeza gukora subscribe gukora amashare ndetse n'ibindi bitandukanye dukomeza kubashimira yes kariya gasozi mureba gasigayeho amakaritsiye 8 makaritsiye 12 yari ahari yose amaze kugenda yes kora subscribe niba utari wayo kora utari wayo kora subscribe kuri Power TV show ndakeka waracitswe byinshi bitandukanye
nuko subscribe uzajya ubona ibintu bitandukanye byinshi cyane tugenda tubagezaho tuba turi update ku makuru ya hano ku gasozi ka Gihembe. Ciao ciao, turi kumwe.